Sigaye ryoshye eka nange ngasome rwose yo yagasome rwose so mucurure eh ufite mugaba twagendanye wanda we ndacyaguhaya maze rero bana banje ndagira ngo mbabwire cyanzanye katarangiramo ubundi mukavuga ngo ndavugishwa n'isindwe oya tuguteza amatwi rwose papa niko ye ndakumva papa harya wa mukobwa wanyu yitwa ndi yitwa imfura dukunde keriye hanyuma se sha none mwabuze kingo mu mukurikize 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 ubu mwana ufite imyaka 3 ntaba afite barumuna be babiri cyangwa basaza ariko papa tukabyara ndahekana kabyara ndahekana muri shimesha kubaka amazu gusa kugira amafaranga mutagira abana se bwo murumva ibyo bimaze murumva bimaze none se ndi wakubwiye ko tutagira abana ni dufite keri ya papa He wacu ninjye gitaramo umuhungu wa Kimonyo yarakize ariko umugore yashatse ntabyara unyumvire bana bana umva nkubwire rero umuntu wakubwiye ko umugore wanjye atabyara uzagenda umubwire ko nta kibazo dufite kuko nge namahitamo yanjye n'umugore wanjye uti kimwe ngo namahitamo yanjye cyane rwose twaboneje urubyaro ku buryo bw'igihe kirekire nyuma yo kubyumvikana tugasanga ibyo byadufasha kurera kerya neza tukabona n'umwanya wo gukora Rumba papa twaricye turebera hamwe icyatugira akamaro nitamo kubaka amazu menshi nabyo birimo dusanga kuboneza urubyaro ku buryo bw'igihe kirekire byaduha umwanya mwiza wo gukora no gukorera umwana wacu neza tukazaba tumukurikiza hanyuma mugaca umuryango wa Kimonyo ibyo se bihuriye no guca umuryango muze hanyuma si umwana arinze kujya mu ishuri nubona kadakeneye gukurikizwa ntiwumva kukigere no wishimiye iterambere tumaze kugeraho Iyo tutaboneza urubyaro rero ndakubwira ko tutari kubishobora. Kuko uyu mugore wanjye ntiyari kubona umwanya n'imbaraga zo kumfasha. Ikindi kandi, Kerya wacu yakuze neza mu gihagararo, mu bwenge n'umumbamutima. Kuko twamwitaye uko bikwiye. Niko byagenze. Ni amahitamo yacu rwose. Nyuma yo gusobanurirwa na muganga akamaro ko kuboneza urubyaro nyinagahege twaricaye tuganira umuryango twifuza dusanga twifuza umuryango w'umunezero iterambere n'urukundo ariko turebye abaturanyi bacu aho umugore abyara umwana yaba ataruzuza umwaka akaba aratwite tubona byarabashoboye tujya kubasura twarabasuye rwose tubaganirije dusanga baritana ba mwana umwati uyu mugore yasanze ntangiye gutera imbere none nasubiye inyuma kuko uyu munsi abatwite yabyara akabarwaje umwana natwite indi nda ntacyamfasha ahubwo mara umwanya wose mwitaho icyo gihe nari mwite inda ya Kerya ndabyibuka twaraje turavuga ngo ntitwifuze umuryango wo kwitana ba mwana kandi nta kindi cyabidufashamo uretse kuboneza urubyaro cyane rwose nyamara kubyara rero navuye kwa muganga bampaye uburyo twumvikanyeho bw'igihe kirekire kandi rwose umusaruro uragaragara twashoboye gukorera hamwe twiteza imbere turera imfura yacu neza turanezerewe mu muryango wacu rwose ikindi myaka twihaye nirangira tuzajya kwa muganga duhagarike ubwo buryo tubyara undi mwana nk'uko tubyifuza ntavuga iki se wa mugani ko ari amahitamo yanyu kandi akaba ari mwe muzi icyo mwifuza niba ari ibyo bituma mubana neza nta mpamvu yo kuza kubavangira reka nisomera agacupa wasanga iyo mudahitamo neza nari kuza nimunabone nayo aribayo mu nzu imana izo bana nimukomeze rwose kuganira no kumvikana kuri gahunda yo kuboneza urubyaro hagati y'abashakanye ni ingenzi ni byiza ko mwemeranya kandi mugakoresha uburyo bubanogeye mumaze kubisobanurirwa na muganga bityo mwubake umuryango mwifuza wuzuye amahoro n'urukundo kandi mwiteze imbere inama ya muganga ni ngombwa cyane ubu butumwa mubugejejweho n'urunana development communication ku bufatanye na minisiteri y'ubuzima binyuze mu kigo cy'igihugu cyita ku buzima RBC